mu gutegura isanduku yo kumushyinguramo baribeshya bamusegura imyenda irimo amafaranga arengeya 500,000 y'u Rwanda. Imihango yo gushyingura yararangiye nibwo umugore wa nyakwigendera yashatse amafaranga arayabura. Yibuka ko ayo mafaranga yari mu myenda yaseguye nyakwigendera. Iyi nkuru yakomeje kujya ayiganiriza abantu batandukanye. Ibi ni ibintu by'imihamuro baba yarababwiye ngo atazagaruka ngo abatere. Impanuro TV. Narindi kukubwira ngo hari umumama uherutse kumbwira ati mukozi w'Imana nsengera. Yo ndyamye ninjoro maze imyaka itatu mbana n'umugabo ariko ntazi. Impanuro TV. Ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza cyane mwese rero ndabasuhuje amahoro y'Imana n'abane namwe mwese mukunda munakurikira ibiganiro byacu nongeye kwishimira kubana namwe Bishop Gerard turi kumwe n'ubundi turahorana kandi tuzahora tunahorana ibihe byose kubera ko n'umuntu w'Imana kandi dukunda cyane n'umugabo navuga ngo ahora mu ntambara zitandukanye kandi turi mu rugendo n'ubundi dufashe igihe mu ntambara urugendo urimo udahura n'intambara n'ibigusitaza uzamenye ko ushobora kuba wayobye cyangwa se ukaba ntaho uri muragana bijyanye n'uko mu rugendo n'ubundi tugenda turwana na byinshi cyane rero uko tugenda tubinyuramo ni nk'ibyo byose ngira ngo abantu benshi cyane bamaze iminsi bamugarukaho cyane ku byo yahanuye kandi mu by'ukuri se wenyine uhanuye ibintu no mu byo dusoma muri Bibiliya naje kugera aho ndagaruka inyuma ndareba Bishop rero reka maze nabivuge mbere yuko ntwakira nza gusanga mugani nabayo na nabandi hari byo bagiye bahanura ariko kubera gusenga Imana ikabikuraho nabariya bavandimwe rero ntimukafate nk'ari abantu badasenga n'abantu basenga ko basezeranye imbere y'Imana nk'abantu bemera Imana soko bari bananiwe koco rero niba barasenze Imana igakuraho ibyari byagaragaye ntabwo umuntu ariko bera abantu n'undi abantu byiriho n'abapagani twere no kubatindaho cyane Imana ishimwe cyane n'ukuri niba ushobora kugaruka ku bintu nka biriya mugani bitubaka societe ntunahamagare nyirubwita ati aka kantu mushumba ntabwo byagenze gutya muzajyimenya ko hari ibintu bitari kugenda neza cyane rero nagarutse ndi Pacifique kwizera ne ndi kumwe namwe cyane kandi babwire ngo mu subscribing iyi ni Impanuro TV n'ubundi nkuko duhora tujyana Bishop reka banze twakire unadushyira imbere y'Imana nk'umushumba ubundi ibintu byo tuganira byo birakomeye cyane uyu munsi ufite byinshi cyane byo kuvuga ku bijyanye n'ibyo twasubikiyeho ubushize ku bijyanye ni byo by'imyuka mibi y'umuhanda ho mu kirere tugenda twandura eva mu bisekuruza cyangwa siva mu byo twiyandurishije twebwe bwacu tubizi cyangwa tutabizi bikagenda bitugira ingaruka cyane urakoze yego mana turakwizeye twizeye ubushobozi buri muri wowe Paul yavuze amagambo meza aravuga ngo ushobozwa byose nawe Kristo n'imbaraga ku bwacu ntacyo twashobora ariko ku bwawe turashoboye ndetse turabatsinzi no kurushaho tugushimiye umwanya mwiza uduhaye ku Impanuro TV ni umugisha ukomeye kubwabera bari imbere yacu bazadukurikira mu mpande zitandukanye amen urakoze mwami umugisha mugaragu wawe turi kumwe ineza yawe Pacifique komeze kumugira neza urukundo rwawe rukushaho komeza kumutwikira uhiri imigambi ye kandi natwe turi hano uyobore intambwe zacu ibyo ushima ko tuvuga bigira umumaro matwi y'ababyumva mu izina rya Yesu amen amen ndashimu musaraba ndashima yemba nziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu gira umwe te winjire mu maraso ya Yesu uzashira winenge n'umutima wanduye Imana ibaho umugisha cyane nagira ngo mbumvishe ko Bishop no kuririmba ajya bishobora cyakoze ijwi rya nibyo kubwiriza sijya kuririmba singa n'abajya banga ati nanjye imiririmbire yanjye ni hafi ya nayo ni hafi ya nayo ariko icyo nzi ni ukwishimisha uwite kuko naririmba ijwi ryose n'ukuri ni byiza cyane rero Bishop rero se turaza kuvuga byinshi nkuko twabisubitse ubushize bya byose aricyo mbanza kuguhereza nk'ijambo ry'intangamarara kugira ngo ugeze ku badukurikiye kuri ibi haba ibyanditswe haba icyo byanditswe bivuga kuri ibi by'imyuka ibyo byose tubona muri iyi minsi biriho cyane ko abantu benshi bari kuvuga ati si yararangiye ibibazo ni byinshi inzara ubukene
amakimbirane mu bashakanye umwana na se bari kurwana umwana na nyina barashwana mushumba nundi barahanga ngo ngo iki barandagazanya so gushwana gusa ni ibintu nk'ibyo ngibyo so niyo umunsi rero nifuje kugira ngo tugaruke cyane turebe bya bino bihe kugira ngo tubisanishe n'ibyo turimo kugira ngo tutaza kuyoba turebe uko uru rugendo turimo tugomba kurukomeza kandi tukazagera ku iherezo dutsinze mu rugamba yego ya warumbwiye ngire ijambo mvuga ya ni ntangamarara ni ko nange intangamarara kugira ngo abantu bamenye igihe turimo yego kuko mbamaze igihe senga imana kandi imana ikama message turasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 12 haravuze ngo maze ubugome buzagwira urukundo rwabeshi ruzakonja na niryo jambo ryonyine mfite kubwira isi yose nibyo bihe nibi bihe icyambere nuko abantu bagomba kumenya ko ubugome bwagwiriye ubugome yego ubugome ni iki hanyuma kuko ubugome uruko ubugome buzagwira urukundo rwabeshi rugakonja ndaza kuvuga ku ijambo ubugome yego mvuga ne ku ijambo urukundo muri iki gihe urukundo ni ingume yego ubugome ni iki ubundi tunabwira abantu buriya umwuka w'ubugome hari n'ibisekuru hari n'imiryango iba yarabaswe n'uyu mwuka w'ubugome w'ubugome ariko tubwira abantu ntabwo isi yarangiye ahubwo turi mu gihe cyo turi mu gihe cy'ubugome turi mu gihe abantu bagwije ubugome mu mitima yabo nukuri turi mu gihe abantu bagwije ubugome muri society uri gukurikirana ndagukurikirana neza cyane iyi ijambo ubugome ni numuntu ugirira nabi undi akumva ntacyo bitwaye ntagira umutima wiyana iri jambo rero Yesu arivuga yari bwiraga bo mu gihe cye ndetse natwe bo muri iki gihe arababwira ngo muri iyo minsi y'imeruka hari ikintu kizaba muri iyo minsi y'imeruka muri iyi minsi duhagazemo hari ikintu kizaba ubu mwumva umubyeyi yica umwana we umwana akica se umwana akica nyina umugabo akica abantu tumaze iminsi tubyumva nukubera ko ubugome bwaragwiriye nukuri uzi kugera ku rwego wica umuntu mugenzi wawe ukajya mu dusenda baboye ukajya mu mpyiko ugakuramo ukajya mu myijima ukajagajaga ni ikimenyetso cy'uko ubugome abantu bamaze kurenza ubugome inyamaswa bamaze kurenza ubunyamaswa inyamaswa ubu muntu bumaze gushira mu bantu ku buryo abantu basigaye bagenda ari inyamaswa nukuri gihari n'ibintu usoma nkavuga ngo niyi ni inyamaswa hari ibintu umuntu akorera undi hari ibintu umuntu avuga undi ugahita ubona ko ubugome bwamurenze aramutse amubonye yamwica rero ubugome bumaze kurenga abantu kugeza ubwo abantu bahindutse inyamaswa kandi ari abantu ubumuntu bwashize mu bantu biteye ubwoba rero Yesu we yarabibonye aravuga ngo ubugome buzagwira umwana yihakana umubyeyi abanzi b'umuntu bazaba mu nzu ye abanzi b'umuntu baba bo mu rugo rwe kandi ubugome ntabwo buri mu bapagani gusa buri no mu bakirisitu buri no mu nzu y'Imana pasiteri arahagurukira undi mupasitoro akamwandagaza kugira ngo amurireho muvuga butumwa arahagurukira undi muvuga butumwa akamwandagaza ejo nahoze mbwira abantu ngo sindabona sindabona umukinnyi wa Rayon Sports asebya ahanganye n'undi mukinnyi wa Rayon Sports kuko bakina mu ikipe imwe ni gute abantu bakina mu ikipe imwe badashyigikirana ubwo ntabwo bakina mu ikipe imwe n'ikigaragara kuko bakina mu ikipe imwe bagomba gukina kandi bose bambaye uniformo bayitwa ngo ni abapastoro ngo ni abahanuzi n'abakozi b'Imana si byo tuvuga ngo ibyara byose si zahabu
ariko ni ikimenyetso cyerekana yuko ubugome bwamaze kugwira kugeza ubwo umuntu aririmba yuzuye ubugome, umuntu agahanura yuzuye ubugome, umuntu akabwiriza yuzuye ubugome, umuntu agasenga yuzuye ubugome, umuntu akayobora itorero ariko ari umugome. Mani turengere ingo nyinshi ziri gusenyuka, umuntu agasenya urugo rwa mwene se akumva ntacyo bitwaye, umuntu akica ubukwe bw'umukobwa baririmbana akumva ntacyo bitwaye, akaza imbere ku ruhimba gatera haleluya. Kubera iki? Ubugome bwaragwiriye. Umuntu akangiza izina ry'undi kugira ngo abone indamu kandi asenga akumva ntacyo bitwaye. Uzi impamvu abantu bumva ntacyo bitwaye? Ni uko ubugome bwagwiriye baba bara umuntu wageze muri urwo rwego aba yaramaze kuba inyamaswa muntu. Birakomeye. Urumva? Inyamaswa muntu. Uwaho kugira ngo uhure n'inyamaswa ninjoro ugira ubwoba, uhura n'umuntu ukagira ubwoba. Urabyumva? Ndabyumva neza. Ushobora guhura n'inyamaswa ntugira ubwoba, ariko wahura n'umuntu ukagira ubwoba ugatitira. Ubugome rero buragwiriye. Bugwiriye mu bagore, bugwiriye mu bagabo, bugwiriye mu basore, bugwiriye mu bako, bugwiriye mu bakijijwe n'abadakijijwe. Birababaje. Biteye agahinda, ariko nta kindi gitumye abakijijwe nabo bubafata. Nuko abantu bananiwe gusenga. Nuko abantu bananiwe kuya hafi y'Imana. Kuko Bibiliya ivuga ngo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'Imana. Kwegera Imana nibyo bigukwiriye wowe umuriki. Kwegera Imana nibyo bigukwiriye kugira ngo ushobore kurokoka ubugome bumaze kugwira ku isi. Umuntu aragambanira mwene wabo, umuntu aragambanira umugore we. Merutse guhura n'umudamu arambwira ati maze amezi atandatu ufunze naragambaniwe n'umugabo wanjye. Kandi n'abakirisitu. Umugabo yagambaniye umugore we kugira ngo amutware imitungo. Ubugome buragwiriye, niyo mpamvu ubugambanyi buri hose. Icya kabiri kugira ngo twinjire mu mwanya w'ibyo ushaka kumbaza. Yego. Ubugome nibumara kugwira, urukundo ruzabura mu bantu. Yesu yaravuze ngo ubugome bumaze kugwira, urukundo ruzakonje. Mwene data, kugira ngo ubone umuntu ufite urukundo muri iki gihe ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu ejo bundi nahoze mbwira umuntu wampamagaye, ni umupasiteri uri muri Amerika, yarambwiye ati pasta ndagukunda kandi nashimye uburyo wasobanuye iby'Imana yaguhaye, yambonye hano ku mpemburo nako kumpanuro. Ni umushumba uri muri Amerika. Arambwira ati naragukunze, ambwira amagambo menshi yo kumbwira uburyo ankurikirana n'iki. Arangije ndamubwira ngo reka nkubwire. Arambwira ngo ese biriya bintu ntibizaguhungabanya inshuti zari zikuriho zikamuvaho. Ndavuga ngo hari inshuti zitwa amababi. Y'umuyaguhe zirahunguka. Ese urabizi nawe? Izo ntabwo mushobora kubana mu gihe cy'intambara. Izo ntimubana, ntimubana mu gihe hari ibibazo. Wabyumvise? Izuba ricanye umuyagukayitu. Ugahuha zihita zigenda, izo ntizikenewe kuko n'ubundi izo zibaho zinunuza igiti. Dukeneye inshuti bita imizi. Inshuti zimeze nk'imizi. Izo niyo umuyaga wahuha. Naramubwiye ngo hari inshuti ifite zimeze nk'imizi. Niyo wamvuga ibiteye bite, niyo wasebye ibimeze bite, izo ntabwo zigenda, zingumana nanjye. Amen. Kubona rero muri iki gihe abantu bafite urukundo rw'ukuri, urukundo rwarakonje muvandimwe. N'ukuri n'ukuri. Urukundo rwarakonje. Urukundo rwarakonje. Rwarakonje mu bubatse, rwarakonje mu batarubaka. Urukundo ni ikintu gihenze kugira ngo ukibone muri iki gihe. Ariko ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ku isi iri kwegereza ku iherezo. Urabyumva? Cyane. Urukundo
ruzabura mu bitwa ko bari mu nzu y'Imana rubure mu bapagani rubure mu bitirirwa izina ry'Imana mu bimenyetso bigaragaza ku isi igeze ku iherezo nuko urukundo rwashize mu bantu y'urukundo rushize mu bantu rero kuko itegeko Yesu yahaye abigishwa be ntabwo yabwiye ngo mujye musobanura ibyanditswe cyane kuko ushobora gusobanura ibyanditswe nta rukundo ugira cyangwa ngo mujye muhanura cyane yaravuze ngo icyabisi bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye nuko mukundana dukundane ariko ubu mwene so araguhagurukira ukagira ngo ntimwigeze mukorana umurimo mwene so arakugambanira ukagira ngo ntimwigeze mukorana umurimo impamvu nukubera ku rukundo rwamaze gukonja mu bantu nugukunza gukunda iminsi itatu ku munsi wa kane ukayoberwa aho yaciye nugukunza gukunda icyumweru kimwe ikindi ukayoberwa aho yanyuze nta kindi kibazo mbwira abadukurikiye saba Imana iguhe urukundo kuko Bibiliya iravuga ngo ukunde Yesu niwe wabivuze ukunde mugenzi wawe nkuko ugize ute wikunda ibindi ni ubusa naho navuga indimi z'abantu uwo ni Paulo yabyanditse nkavuga n'iza abamarayika ariko singira urukundo ntacyo byaba bimaze abantu rero bubatse ku mpano bubatse ku bafana bafite ariko icyitwa urukundo muri bo nta gihari kandi Imana yaraberetse irababwira ngo niyo navuga indimi z'abantu niza abamarayika ariko singira urukundo niyo nahanura nkamenya n'irihishwe ariko ntafite urukundo ntacyo byaba bimaze nukuri abantu turi guhanura nta rukundo turabwiriza nta rukundo turashaka gukorera Imana nta rukundo niyo mpamvu muri iki gihe abantu babaye memuke ndamuke nawe se umuntu yaza gutakira akubwira ati ndenda gupfa ukabanza kumubaza amafaranga urukundo rwakubwira ati have ariko impamvu umuntu ahita avuga ngo leta sadaka nuko nta rukundo ninipe nikupe nta rukundo ninipe nikupe urukundo mushumba reka twikomereze urakoze Imana iguhe umugisha cyane ngire ngo habwirwa benshi akumva bino kandi nabo benshi cyane barabizi mushumba rero ngire ngo bushize bwo twaganiraga ndabizi urarwaye n'irizuba ntabwo ryakakayagirizo k'imvura ntabwo riba ryoroshye igihe nk'iki ngiki ariko reka tubitware gutya haciyeho iminsi nyine twatuva ku bintu bya karande tugenda tuvuga n'ibintu nk'ibyo ngibyo tubushize twatuva ku bintu bituma abantu badashaka ngire ngo abantu benshi barishimye cyane ku byo twagendaga tugarukaho cyane bijyanye n'ibyari bihari ariko ikintu ngiye kugira ngo twitseho uyu munsi ni bijyanye n'urwo rukundo n'urwo niyo karande y'urukundo biri gutuma bamwe bamena amaraso yabo bashakanye biri gutuma bamena amaraso ya bagenzi babo bari kwica abavandimwe bari kwica ababyeyi urukundo rwabuze kugira nubwo abantu bajya gutaburura imirambo cyane biteye ubwoba ubundi ahantu habaga hari umurambo abantu barahatinyaga ndakubwiza ukuri ariko ubu bisigari ibisa tekereza hari ikintu maze iminsi ntekere tekereza kuba muri iyi mbuga hahambyemo abantu nkicara hejuru yabo nkarya nkanywa ngo ngo iki kanahabyinira ahubwo kanahishimishiriza ngo tekereza nuko ngire ngo turi muri ibyo bihe turaza kugaruka kuri points zigiye zitandukanye ngire ngo iya mbere turaza kugaruka nibijyanye no kuri urukundo bushize twabonye umugabo witwa Kazungu hara za kimisagara aca umutwe wa bashakanye samaherezo ye uyu munsi yo nayahe ariko ibyo ngibyo ngire ngo abo birebe bazajya bagenda baduha amakuru yuko ibintu bimeze ariko reka uyu munsi twebwe twigarukire ku by'umwuka kubera ko naguhamagaye nk'umushumba nk'umunyamwuka kugira ngo dufashe gusobanura no kumenya ibibera mu isi y'umwuka izi karande ubundi zo ziteye gute zituruka he ziterwa n'iki tuzi ko mu busanzwe ikiremwa muntu yego no kwica imbeba ni hatari byo ari n'abadukurikiye badashobora kwica n'inkoko inkoko adashobora no kureba nashobora ati ndakabona ari akaboga kari ku isahani ariko mbabarire sinshaka no kubona naho n'agakwavu gapfa bakica bagafata kuri ariko abantu bigeze naho ashobora gutinyuka guca umutwe umuntu tuzi yuko niyo umuntu akuriye urwara ukuntu bumeze cyangwa se niyaga akantu kagushora gato y'ububa barugira ibaze rero kugira ngo bigere hariya
mbere ko tuzakwinjira mu bya kazungu noneho kirimbuzi muri rusange twinjire kugira ngo twinjire bino bintu bidusobanurireho unabideho amakuru yuzuye kugira ngo nabona ushobora gusobanukirwa kuko bino ntabwo ari ibintu munavukana ni ibintu twigira muri iyi simbi yanduye cyangwa se tuhandurira ugasanga ibintu byagiye biba bibumuna kavuka ari umumarayika akarirwa mu muryango wa Gikristo ataze no gutukana ataze no kuvuga nabi ariko bikazarangira vayemo igikoko mushumba umwanya nugwawe mugani wabereka urakoze cyane kandi tubwira abadukurikiye ibyo tuvuga ntabwo tubivuga nk'abantu mu bwenge bw'abantu ahubwo turabisobanura mu buryo bw'umwuka kuko ibi mubona bigaragara mu isi y'abantu bibanza gutegurirwa mu isi y'umwuka cyane kuzima hanyuma bitegurirwa ikuzimu isi imyuka mibi hanyuma ukaza kubibona byabaye ariko bifite aho byateguriwe yego hanyuma uyu mwuka rero wo kumena maraso rukaraba nkaba utu urakoze cyane uyu mwuka wo kumena maraso uturuka kuri daimoni rukaraba nkaba hanyuma ntabwo ari umwuka upfa kuza ku muntu ahubwo mu gisekuruke uratereke aba harabayeho gutamba ibitambo by'amaraso ukurikiranye aba bantu bose bari huyiza imbaraga haba harabayeho ibitambo byo gutamba amaraso uri gukurikirana noneho ibi bitambo byo gutamba amaraso basekuruza bagiye baterekera bakabikorera uri gukurikirana yego uyu mwana we aza kuvuka muri uyu muryango yamaze kuvuka muri uyu muryango we ntabwo amenya ngo ahishurirwe hariho n'ababimenye bakumva ntacyo bitwaye ngo ahishurirwe ko mu miryango y'iwabo hari ibitambo by'amaraso bagiye batanga hari abagendaga batanga abana babo batanga n'amatungo hari abagendaga batanga amatungo bagakira amatungo bakanyabagiza amaraso noneho rero uyu mwuka igiseku cyaterekera uyu muzimu witwa rukaraba nkaba imandwa mbi cyane ni imandwa inywa amaraso uyu mwa umuvuka muri iki giseku uyu muzimu aza kumwaka amaraso buriya bariya abantu bica abandi umubajije akubwira ko yumva amajwi cyangwa nawe yisanga yumva yabaye ikindi kintu yes atabwira ati sinzi uko byaba we hari n'amajwi aza akamubwira ati icya kanaka nkuko harimo abicara bakumva bagize irari ryo gusambana yes cyangwa ry'inzoga urakoze cyane uriya we aricara kubera rukaraba nkaba amwuzuye we yumva afite irari ryo kwica aho kugira ngo ararikire umukobwa cyangwa inzoga aho kugira ngo ararikire inzoga we ararikira kwica niyo mpamvu izi mbaraga yo zimaze kumufata ntabagitekereza ko uwo baryamanye ari umugore we ahubwo iyo mbaraga ibimusunika imubwira ngo ica icyo dukeneye ni amaraso hora tamba that's it. Kandi tubwira abantu ntabwo umuntu ufite imbaraga ashobora kwica umuntu ni nk'uwo nguwo n'ubundi wanyweye inzoga ntabwo wanywa mitsingi yonyine urakoze cyane ni kimwe n'uwabaswe n'ubusambanyi n'uwabaswe n'inzoga ntashobora kunywa icupa rimwe n'uwasambanye n'andi usanga asambana n'umwe n'ejo yahura n'undi akongera agasambana akagira n'ubwo ashobora no kwadukira n'impinja n'impinja ahubwo n'imbwa kuko yuzuye iyo dayimoni ibimukinamo n'ibimukoresha uri gukurikirana noneho uyu mwuka w'amaraso uyu rukaraba nkaba ushaka amaraso yego iyo amaze kuzura umugabo cyangwa umugore nibwo ujya kubona ukabona umugabo yadukiriye umugore we arishe nibwo ujya kubona ukabona umwana yadukiriye umubyeyi we yibagiwe ko ari nyina kuko uzabumve bose kuko ubundi dayimoni uburyo ikora dayimoni iragushuka ukajya mu kintu ukagikora
uri kumva kuko yo iyo myuka ikuzuye ntabwo ubuzisi urimo urimo none ayo umaze kubikora iyo myuka irakwitaza nibwo ubona umuntu bamufashe afite ubwoba ari gusaba imbabazi ukibaza uwisha abantu 10-20 none uri gusaba imbabazi icyari muteraga wakurikiranye iyo cyagi cyo cyagiye kiri ku ruhande uko niko satani shuka umuntu yamara kugushuka wakora ikintu kakwitaza hanyuma igasa naho iri kuguhoma kuguhema rero iyi myuka nubwo abantu bari kuvuga ngo tugeze ku iherezo benshi bamwe baba mu bisekuru birimo uyu muzimu witwa Rukarabankaba ari byo tubwira abantu basenga uziko umuryango uri mu muzimu wa Rukarabankaba ntabwo wajyaga wumva kera yego bavuga ngo uyu muntu agira ingusho ngo agira ingusho ntahusha buriya kandi abantu babaga bazi kavuze neza urumva ni umuntu ushobora kugutera ibintu ugahita upfa urikumva abafite imbaraga rero uyu mwuka wa Rukarabankaba abafite idayimoni yo ku ishaka maraso ibitambo by'amaraso icyo rero umuntu akora cyangwa se igitumye tubibwira abadukurikiye impamvu twihebanze kuri uyu mwuka ni umwuka umaze kwataka sosiyete nyarwanda kugeza ubwo umuntu asigaye abaga undi yitungo impamvu turi kubibabwira rero turasaba ko abantu badukurikiye bagenzura mu bisekuru byabo uri kumva ni ukuvuga ngo nimba hari umuntu mu muryango wanyu mu gisekuru cyanyu kandi mukozi w'Imana reka mbanze nkubwira ikindi kiranga bene aba bantu aba bantu bafite bene uyu mwuka wa Rukarabankaba bakunda kuba abantu bacecetse cyane umushaho no kumbwira ngo uriya yakora iki kintu nkuko kazungu bamubonaga bakunda kuba ari abantu batuje cyane batuje bakunda kuba ari abantu batavuga ibintu byinshi babana n'abantu yes bazi kwiyoroshya biyoroshya cyane ariko aho uyu mwuka umuzamukiyemo nko guhumbya umuntu abamurangije impamvu bitubwira abantu rero hari igihe tubona abantu bari kubikora ukagira ngo nawe ntiwazabikora niyo mpamvu tubwira abantu gutekereza ku bisekuru byabo niyo mpamvu tubwira abantu ko bakwiriye gusengerwa iyi Rukarabankaba ituma umugore yihekura umwana akamwica yaramutwise igiseke kikamurya iyi Rukarabankaba ituma umugabo yikuraho umugore we yakundaga yiseshera akamubyara abahungu n'abakobwa akamwica turabwira abantu iki rero bene iyi mbaraga nta kindi kiyisenyera uyu mwuka ujyana n'ikindi kintu cya kabiri biba bifatanye kumva ushaka kwiyahura urabyumva kumva uhorana akantu k'agahinda ariko kumva urashaka kwiyahura ukumva warizinutswe ukuntu icyo nagira ngo mbwira abantu rero kugira ngo tubwire abantu icyo Imana ishaka kubabwira hari ukuntu wiyumva mu ibyiyumviro umuntu ufite bene uyu mwuka akenshi yumva amajwi aro icya mbere akunda kurota abantu be bapfuye bapfa nabi icya kabiri akunda kurota abantu bica abandi icya gatatu
umusozi abona yanzwe kuko nizo mbaraga zimwereka ko nta umwitayeho nta ugukunda nta cyumaze iyo myuki kurotesha inzozi zituma wizinukwa ukishyira mu kato uri gukurikirana noneho rero amajwi kesha kunda kumva namaje amubwira ngo ica ica abantu bafite aya majwi amajwi abereka ko ntacyo bazigezaho ntacyo bamaze nta ubakunda kuko umukuru abanza ukagukomveka ukakwereka ko uri wenyine ukakwereka ko ntacyo umaze ukakwereka ko ntawe ukwitayeho ukakwereka ko ntawe uzigeza noneho ukaba mu buzima bw'ubwigunge ukubuza kubana n'abandi kukuba warakumvise ko ntawe ugukunda ukakumvisha ko nta gaciro ufite iyo umaze kubikumvisha rero usigara nta muntu n'umukunda niyo mpamvu ajya kwica agahera ku nshuti ze niyo mpamvu ajya kwica agahera kuwo babana ntibisaba ngo mube mwagiranye ikibazo ushobora no kuba usinziriye ugasanga urugero wabuze duhere kuri uyu mugabo kazungu uri kuzenguruka mu binyamakuru mu by'ukuri nubwo abantu bari kuvuga ngo yicaga indaya ntabwo byewe mbyemera urakoze cyane urakoze cyane ikindi ni uzi nimba zari indaya twe ntabyo tuzi kuko ahubwo avuga ngo yicaga inshuti ze kuko nyine banzu kuko ntabwo yahamaga ntabwo umuntu yampamagara agiye Gerard ngo nkwitabe nze ngusange yuri kugira ngo umuntu ashobore kugusanga huri nuko muwa muri inshuti akwizeye uri gukurikirana uwo mwuka rero wamutegekaga kwica inshuti ze kandi ubwo we yabikoraga yumva ko inshuti ze ari abanzi be ubikora wumva abo uri kwica yuko ari abanzi bawe kubera iyo mbaraga yamaze kukwataka reba uburyo uyu mwuka ari mubi kwica abantu 12 kandi tubwira abadukurikiye kiriya sico gipangu kuko kiriya yarakimaze mu mwaka sico gipangu cya mbere abayemo nta nubwo ari cyo yigiyemo kubikora sosiyete nyarwanda yarayimaze ukwiye rukarara nkaba yamubwiraga ngo dukeneye amaraso yahamagaraga kuri telefone ngwino ndebe ariko tubonereho no kubwira abashiki bacu cyangwa n'abandi nimukitaba abantu mutazi ibi bigire n'isomo bisigira abantu kuko abantu bamaze kuba inyamaswa buriya ni bwa bugome nahoze mvuga buzagwira cyane uriya ni umwuka w'amaraso ni umwuka wo kumena amaraso ni inkuru ya igihe.com yanditswe ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 2023
hari ku isaya saa 9 n'iminota 22 iragira iti Rulindo abantu bataramenyekana bacukuye imva batwara amafaranga wapfuye yashyinguranwe abantu bataramenyekana bacukuye imva yo mu karere ka Rulindo bamena isanduku kubiyemo amafaranga yari mu myenda yaseguwe wapfuye byabereye mu mudugudu wa Buriza akagari ka Mugambazi murange wa Murambi kuwa 8 Nzeri 2023 mu mezi atatashize nibwo umugabo mu mudugudu wa Gashinge yitabye Imana mu gutegura isanduku yo kumushyinguramo baribeshya bamusegura imyenda irimo amafaranga arengya 500,000 y'u Rwanda imihango yo gushyingura yararangiye nibwo umugore wa nyakwigendera yashatse amafaranga arayabura yibuka ko ayo amafaranga yari mu myenda yaseguye nyakwigendera Iyi nkuru yakomeje kujya ayiganiriza abantu batandukanye ibi ni ibintu by'imihamuro aba yarababwiye ngo atazagaruka ngabatere ya ayiganiriza abantu batandukanye niko kugica munsi cyo kuri uwa 8 Nzeri abantu bari bagiye gushyingura umuntu wabo mwirimbi bagezeyo basanga imva irimo uwo abari ujya yose iyo nkuru nyeneka umuntu yashinguranwe amafaranga irarangaye babimenyesha ubuyobozi umunyabanga ashinga ibikorwa aka gari ka Mugambazi niyo nzima Jean de Dieu yabwiye igihe ko bakimenya ayo makuru bajyanye n'inzego z'umutekano RIB na nyiri wapfuye imva barongera barisubiranya ati ababikoze ntabwo ari banyira umuntu ne bamwe mu bantu bashobora ko barumvise iyo nkuru twasanze bararangaje ku mutwe w'isanduku bakuramo imyenda yari imuseguye barayijyana barongera barenzaho agataka gakeye bikekwa ko abacukuye imva ari abasore basanzwe bacukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe ati urebye ibyabaye nta muntu ushyira mu gaciro wajya gukora ibintu nk'ibyo nta muntu ukekwa turafata biranagoye kumenya ababikoze kuko uwo mugore yabibwiraga abantu batandukanye wo n'umuyobozi w'akagari wasubizaga umunyamakuru w'igihe ngire ngo hano hantu birasobanutse cyane nawe yabaye nyirabayazana nyakazi yamagariye rwose tuvuge na tureke umudame da yari bagibita cyangwa se niyo miyamuro niyo miterekero y'abantu hari bo abantu benshi cyane bakora hari abo bashyingurana inzoga ngo yakundaga inzoga atazagaruka kutubaza inzoga harabo bashingurana itabi kandi iyo byose ni imyuka baba bari gucirira izakurikirana imiryango yabo buri hari abantu badashobora kureka inzoga kuko ni umwuka wa karande wo mu gisekuru hari abantu badashobora kureka itabi kuko ni umwuka wa karande wo mu gisekuru hari abantu badashobora kutunga umugore umwe ni umwuka wa karande wo mu gisekuru byo tuzabisubiramo ariko icyo twagira ngo tubwire abantu ntabwo ntekereza ko bibeshye kuko amafaranga bakenewe kugira ngo akore byinshi mu gihe cyo gushyingura urumva ntabwo rero nibaza menshi bari bafite yatuma ahubwo yayashyizemo amaze kuyashyiramo bya bindi by'abadamu ati ngiye kukubitsa ibanga ariko ntuzamvemo buriya umugabo wanjye yarambwiye ati nimpfa hari imiryango bavuga ngo batabashyinguranye imbuto ngo ntibasubira guhinga ngo beze wabyumvise hari niyo bashyingurana amafaranga ngo kugira ngo ubutunzi asize butazamukurikira sinzi muri kubyumva uri kunyumva neza ubwo abo bashyingurana amafaranga ngo kugira ngo imitungo asize kuko hari umuntu upfa yari afite ibintu bigahita bimukurikira wowe ugasanga ubutindi bise bwata ku muryango namaza kisenya imodoka zigahirima ibintu byose bikarangira wakurikiye none rero ubuge ntekereje neza nk'umukozi w'Imana uyu bararebye ubu bari bafite ibyo bubakiyeho baravuga bati uyu mugabo ni tutamushingurana inoti ubutunzi bwe buriya ni kumupfumu cyangwa umuntu wabo mu kirere cyabo kimyuka yabwiye ati muzamushingurana ubutunzi nibwo ubutunzi bwe butazamukurikira uri gukurikirana nabo rero barabumushingurana ariko ngo bitere kabiri nyiramama wanjye yicaranye na nyiramama wanjye arabwira ati ariko buriya ubwo bimeze uku sha ibyo batubwiye gukora twarabikoze kwamushiranyemo 500,000 kugira ngo atazagaruka gutwara ubu butunzi kandi rutangire ngo Yesu yavuze ko iby'abadayimoni batazakurwaho n'ikindi
Ya Bibiliya Yesu yabwiye abigishwa barabwira ngo bene uwo mudayimoni nakubaho n'ikindi uretse gusenga no kwiriza ubusa. Tubwira abantu nimba mu miryango yanyu barigeze batere akaba baratambaga amaraso, amaraso y'ihene, amaraso y'intama, amaraso y'inka n'ibindi. Ukwiye gusenga ndetse no gusengerwa ugakorerwa deliverance, ukabohoka kuri izo karande. Amen. Nakubwiye ko uyu mukecuru yanjyanye muri Muriya asengera iminsi irindwi, amaze kusengera ndabohoka, amajwi yanteraga aragenda. Nanjye mpabwa ububasha bwo gusengera abandi. Ndashaka kukubwira iki, hari n'abandi bagira inzozi ziza nijoro. Narindi kukubwira ngo hari umumama uherutse kumbwira ati mukozi w'Imana nsengera, yo ndyamye nijoro maze imyaka itatu mbana n'umugabo ariko ntazi, babita abagabo bijoro. Ati ndaryama naba ndyamye kandi aza buri munsi nijoro kandi nta mugabo mbana nawe. Nakubwiye ngo iri nta nubwo byataka abagabo gusa badafite abagore cyangwa abagore badafite abagabo gusa, n'abagore bafite abagabo n'abagabo bafite abagore. Kandi uyu mwuka yo wamaze kwata ku rugo umugabo akabasigaye yarota abagore ari kuryamana n'abandi bagore, cyangwa umugore akabarota ari kuryamana n'abandi bagabo, uru rugo rurasenyuka. Uru rugo ruba mwumwiryane. Uru rugo usanga umugabo n'umugore bashihurana. Arambwira ati ndakanguka ngasanga neza meze nk'umuntu wakoze imibonano mpuzabitsina, ibimenyetso mbifite. Musengeye Imana inyereka abagabo bijoro iyo myuka bibi, izo daimoni. Imana inyereka yaramaze ndetse no kubyara abadayimoni, afite urubyaro rw'abadayimoni kuzimu aho yatambwe. Ndamusengera ndamubwira ngo uhereye none, naramubwiye ngo afate amazi tuyasengere ayanywe. Ndamubwira ngo mbere yuko uzajya uryama turasenga n'iminsi itatu. Umunsi wa mbere turasenga, umunsi wa kabiri turasenga. Ndamubaza umunsi wa mbere, uyu munsi wa mugabo yaje? Ati ntiyaje, ntiyamenye ko hageze umugabo witwa Kristo. Amen. Rero tubwira abantu, hari abantu barota akarota yaryamanye n'umukobwa cyangwa yaryamanye n'umusore, yaryamanye n'umugabo akagira ngo ni ibintu byiza yarose. Oya da, uba wararanye na daimoni. Harimo bagira ngo ni bya bihe byigira ngo byo kwirotera. Oya, ntabwo ari byo. Ayo ni amadayimoni, iyo ni imyuka. Paulo yarabivuze mu Baefeso, aravuga ngo kuko tudacirana n'abafite inyama n'amaraso, ahubwo ducirana n'abatware n'abategeka isi y'umwijima. Aravuga ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Nta kindi gitsinda bene abo bazimu. Dufite abakobwa barota inzozi bakarota baryamanye n'abasore, dufite abamama barota inzozi bakarota baryamanye n'abagabo. Nta kindi cyakubaho uwo mudayimoni uretse gusenga no gusengerwa ndetse no kwiyiriza ubusa. Muri Kristo harimo imbaraga zishobora kukubohora. Abantu barose ibyo bintu, abantu bagiye bakora imibonano, yaba ari abagabo bagiye bakora imibonano barota mu nzozi bari gukora sexy n'abakobwa, n'abagore bagiye barota bari kuryamana n'abagabo, bene aba bantu hari indwara zibabata. Icyambere abagabo barota ibi bintu bagira indwara z'impyiko. Bagira indwara z'imitwe idakira. Kabiri, abamama barota ibi bintu bagira indwara zo kurwara amakanseri ku matrice, kurwara ibizimba byo mu nda ndetse no kuribwa mu nda yo hasi. Umuntu wese wagiye uroti agira ibyo bimenyetso. Iyi myuka rero ntabwo ireba igihagararo cy'umuntu, ntireba amashuri y'umuntu, ntireba igipangu cyiza umuntu aturamo, ntareba imodoka umuntu atahamo. Ushobora kuba ufite igipangu cyiza ariko nijoro daimoni karari kwigaragura hejuru.
ukabufita imodoka nziza, ukabufita akazi keza, daimoni karari kwigaragura hejuru. Rero Yesu umuririmbyi yavuze ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi. Iyo twizeye amagambo, uwizera aya magambo mvuga yabohoka muri aka kanya, uwizera aya magambo mvuga yakira muri aka kanya, uwizera aya magambo ndi kumubwira izo mbaraga twasirukana ku rugo rwawe ukubaka. Abakobwa kenshi barose ibi bintu ntago bajya bubaka, niyo barambagijwe ubukwe burapfa kuko izo daimoni ziba zibafuhira. Ugezemo ntibarwubaka, ntibarwubaka, ntaruba ruhari, ntaruba ruhari. Umugabo we nyine bari ya daimoni ikoresha uko ishoboye ikamwambika icyangiro imbere y'umugabo we. Imana ibagirire neza, ndabakunda muri Kristo Yesu. Rero nta kindi cyo gukora kuko twahereye mu mbaraga za rukarabankaba tugeze muri izi mbaraga za mayimuno. Nta kindi cyo kurwanya izi mbaraga. Bibiliya iravuga ngo murwanye Satani azabahunga, mwegere Imana izabegera. Muri iki gihe abantu barajagaraye, hari ibintu abantu barangariyemo, abantu ntago bari kwimenya ngo bamenye ibyo barwana nabyo, abantu ntibari gufata umwanya ngo bitekerezeho, barangariye mu bintu n'ibintu n'ibindi. Ariko reka nkubwire, igenzura neza, nusanga mu byo navuze hari ikiri kugufataho, uhamagare tugusengere Imana. Nusanga mu byo turi kuvuga hari ikintu kiri kugutera, uduhamagare tugusengere Imana. Yesu aracyakora, uko yararejo n'uyu munsi niko akiri. Ni nako azahora iteka ryose, n'umwami w'abami n'uwo kwizerwa ibihe byose. Imana ibaho umugisha. Ariko dusoza, sinzi niba yenda ari message wahereza abantu badukurikiye cyangwa se kubijyanye na kino kiganiro twagiranye uyu munsi, kugira ngo abantu badukurikiye nabo bashe kumenya banasobanukirwe cyangwa se birenze ibyo tuganiriye. Message nabaha nuko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Kubakunda Imana, icyo nshatse kuvuga ngiki: icya mbere, tugira umutima wo gukunda Imana. Hari ibintu biri kudutinyura Imana muri iki gihe, sibyo? Abantu bite kuguhamagarwa kwabo, urumva? Kandi abantu barushaho kwegera Imana cyane. Hari umwaka ntazibagirwa, wari umwaka w'ububyutse muri iki gihugu muri za bibiri, wari umwaka w'ububyutse mu rubonobono, twaruzuzaga abantu bagahagarara hanze. I Galilaya twaruzuzaga rusengero ku bwa ba Mupenzi, igihe bagwirwaga n'urusengero. Najyaga mpura na Pastor Mupenzi yikoreye ibyifuzo by'abakristo mu butayu. Hariya mu gakinjiri Nyarugenge abantu baruzuraga. Rero ikibazo muri iki gihe n'ibi bintu n'imyuka mibi, impamvu iri kuganza abantu n'ubugome bukaba bwiyongereye mu bantu, ntabwo abantu bafite umwanya wo kwegera Imana. Nagira ngo mbwire umuntu nkurikiye, mu mirimo myinshi ufite, mu kazi kesho ufite, shaka umwanya wegera Imana. Amen. Mu kwegera Imana harimo gutsinda, mu kwegera Imana hari kurokoka ibi, harimo kurokoka ibi bizago biri gutera isi. Mu kwegera Imana harimo kurindwa, mu kwegera Imana harimo promotion, mu kwegera Imana harimo favor, mu kwegera Imana harimo kubuwa gaciro. Mu kwegera Imana daimoni ziragutinya. Impamvu daimoni zidutinyuka nuko tuba twagiye kure y'Imana, ariko twegereye Imana imizi miradutinya. Ndabyibuka najyaga njya mu rubonobono, mu bubyutse bwa rubonobono, kubwa ba Bishop Rugamba ayobora icyumba cy'amasengero. Twajyaga tugiye kubwirizayo, bazanaga abarwayi baturutse impande zose. Twakinjira mu rusengero twarabanya amasengesho, dufite groupe yitwa Badapfa. Twakinjira mu rusengero daimoni zikabwejagura ntamu tutanavuze, zikavuga ngo turimo turashya, nimutureke twigendere. Ibyo bihe mureke twongere tubigarure. Birashoboka ko tutabigarura mu bantu bose, ariko bigarure ku giti cyawe, bigarure muri wowe, nanjye mbigarure muri jye. Imizimu izadutinya, imizimu izatinya ingo zacu. Nitwubaka ibicaniro by'amasengesho, tugasenya ibicaniro byo guterekera, tugasenya ibicaniro byo kuraguza, tukubaka ibicaniro byo gusenga. Oh haleluya, tuzamera nka Eliya tuvuge ngo ku musozi w'Uwiteka igitambo kizaboneka. Dusenye ibicaniro by'abazimu, dusenye ibicaniro by'abarangi, dusenye ibicaniro bya Zanyabingi, dusenye ibicaniro bya Zanyaburezi, dusenye ibicaniro bya Rukarabankaba, dusenye ibicaniro bya Bayimuna. Nidusenye ibyo bicaniro tukubaka ibicaniro cy'Uwiteka muri twe, tukubaka igicaniro cy'amasengesho mu ngo zacu. Ibyatinyutse ingo zacu bizagenda, ibyatinyutse abana bacu bizagenda, ibyatinyutse abagabo bacu bizagenda, ariko ibyo bizakurwaho no gusenga.
kandi no kwiyiriza ubusa. Mbibutse nta usenga kina. Imana ibaho umugisha. Ni 0788 4585 18 uri mu mahanga ushyira akamenyetso go guteranya 250 788 4585 18 abantu bakurikira Impanuro TV ndabakunda kandi mpora mbasengera mbifuriza umugisha w'Imana no guhirwa mu byo mukora umunsi kuwundi. Mureke twegera Imana izatwegera, turwanye Satani azaduhunga. Murakoze Mana mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye ko wera kandi ukwiye. Mana herekeza ubutumwa dutanze, imiryango myinshi irabaswe, beshi ntibarara mu mazu, beshi barara bakanuye hari bibaniga, beshi hari birara bibatondagira, beshi hari birara bibabonekera mu nzozi, beshi hari ibyo baganira nabyo batazi, ariko ibyo byose nta kindi cyabikuraho n'amaraso y'Ikaruvari, n'amaraso y'Igorigota. Gusenga n'ubuzima, gusenga byahinduye ubuzima bwacu, gusenga byatugeza abo turibo, gusenga byatumye haleluya imbaraga zari zaratubase zijya kure y'ubuzima bwacu. Uyu munsi turi abagabo bo kubohora abandi, uyu munsi turi impumuro nziza muri bagenzi bacu, tutabihawe n'igisekuru, tutabihawe noho tuvuka, tubahawe ni ku musaraba Golgota. Reka umuntu wese Mana wizera izina ryawe umurengera, umurwanire, umubohore, abatarakumenye bakumenye, bave mu mwijima w'icuraburindi bayoboke Kristo, kuko Kristo Kristo niwe buzima, Kristo niwe kubaho kwacu, Kristo niwe kunesha kwacu. Urakoze mwami. Girira neza Impanuro TV, abakozi bose bayikoraho bahabwa umugisha, abayobozi bayo bahabwa umugisha, abayiriho bahabwa umugisha. Tujye duhora twumva amakuru meza y'ibyiza wabakoreye mu izina rya Kristo Yesu. Amen.